Nongeye kubasuza kandi mbaye ikaze kuri channel yacu mumenyereye ko ibagezaho iby'umwereko cyane cyane bigendanye n'inyamaswa kandi tukaba dukomeje kubazirikana tubagezaho ibyo muba mwadusabye nk'uko mubikira muri comment kuri channel. Iyi ni Big Screen TV naho ngende Ben Felix n'ukureho urushinge. Ise dutuye nk'igihangano cy'Imana natwe nk'abantu tuyituyeho nk'ibihangano byayo. Gusa isi dutuye ndetse natwe nk'abantu ntabwo ari twebwe ibihangano by'Imana twenyine. Imana yaremye ibintu byinshi, iremye ibiboneka n'ibitaboneka. Mbere yo kugira ngo twanzike neza iki kiganiro cyacu reka tubande dusobanukirwe na gahunda y'irema ry'Imana, tukaba tugiye kwifashisha igitabo cya Bibiliya yera mu gice cyawo cy'itangiriro kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 19 ndetse n'umurongo wa 24. Hatangira harya. Imana iremye isi n'ijuru n'ibirimo byose. Mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Isi yari itagira ishusho, yariho ubusa busa umwijima wari hejuru y'umuhengeri. Maze umwuka w'Imana yagenderaga hejuru y'amazi. Imana iravuga iti habeho umucyo, umucyo ubaho. Imana ibona umucyo ko ari mwiza. Imana itandukanya umucyo n'umwijima. Imana yita umucyo amanywa, umwijima wita ijoro. Buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa mbere. Imana inavuga iti habeho isanzure hagati y'amazi rigabanyije amazi n'andi mazi. Imana yemera iyo sanzure igabanya amazi yo munsi y'isanzure n'ayo mu ijuru hejuru yaryo. Biba bityo Imana yita iryo sanzure ijuru. Buragoroba buracya, uwo munsi wa kabiri Imana inavuga iti amazi yo munsi y'ijuru ateranira hamwe, ahumutse haboneke. Biba bityo Imana yita ahumutse ubutaka iteraniro ry'amazi ryita inyanja. Imana ibona kube ari byiza. Imana iravuga iti ubutaka bumeze ubwatsi n'ibimera byose byera imbuto ku butaka n'ibiti byera imbuto ku butaka zirimo utubuto twazo. Igiti cyose cyera imbuto zikwiriye ubwoko bwacyo. Biba bityo ubutaka bumeze ubwatsi, ibimera byose byera imbuto zikwiriye amoko yabyo n'ibiti byera imbuto zirimo ubutaka zirimo utubuto twabyo zikwiriye amoko yabyo. Imana ibona ko ari byiza. Buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa gatatu. Imana iravuga iti mu isanzure ry'ijuru habeho biva bitandukanya amanywa n'ijoro, bibeho kuba ibimenyetso no kwereka ibihe by'iminsi y'imyaka, bibereho kuvira mu isanzure ry'ijuru kugira ngo bivire isi. Biba bityo Imana irema ibiva bibiri binini, ikiva kinini cyo gutegeka amanywa n'igito cyo gutegeka ijuru. Irema n'inyenyeri, Imana ibishyira mu isanzure ry'ijuru kugira ngo bivire isi kandi bitegeka amanywa n'ijuru. Bitandukanye umucyo n'umwijima. Imana ibona ko ari byiza. Buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa kane. Reka dukomereze ku murongo wa 24. Imana iravuga iti isi izana ibifite ubugingo. Ku murongo wa 26 Imana iravuga iti turemo umuntu agira ishusho yacu ase natwe. Bavandimwe nshuti dusangiye kuzatura mu ijuru, nimwakire ijambo ry'Imana. Mwiyumviye rero amakuru aturutse mu gitabo kirimo ibyahometswe n'Imana. Mwumvishe ko mu bihangano by'Imana harimo n'inyamaswa. Ni muri urwo rwego rero tugiye kuganira ku nyamaswa y'ishyamba n'igihangano cy'Imana. Iyo nyamaswa rero nta yindi niyo mwakomeje kubona kuri za screen zanyu, niyo nta yindi, niyo bita Isatura. Ubwo twatangiraga wumvishe tuvuga Isatura igihangano cy'Imana, kandi koko Isatura ni igihangano cy'Imana cyangwa se nushaka kuvuga ikiremwa cy'Imana. Ubu rero ugiye gusobanukirwa. Ubu tuvuga ibi ngibi uhise wibaza ikibazo uti ese Isatura koko ni ingurube y'ishyamba? Genda gushubije ngo oya. Ndetse n'ibindi bibazo uribuze kwibaza urye kongeza iki kiganiro ushubijwe neza. Gusa ntukureho urushinge. Reka banze nsubize ibibazo byose wibajije ucyumva ijambo Isatura. Nahera ku kibazo cya mbere
urakomeza nawe kugenda usobanukirwa byose. Isatura ni kimwe cy'Imana, akaba ari inyamaswa yibera mu ishyamba, akaba ari inyamaswa itandukanye niyo bita ingurube y'ishyamba, kandi igatandukana niyo bita inkura. Nubwo iyo urebye inkura mu ifoto ushobora kubona isa nkayo ukabyibeshyaho, kubera amahembe inkura igira hejuru y'izuru, isatura ikaba ifite ibisa nkayo, ariko akaba ari amenyo akura agasohoka hanze iyo aciye mu mpande akigonda ajya hejuru agahita yikora nkaho ari amahembe. Isatura rero mu rurimi rw'Igifaransa yo yitwa facochere cyangwa se warthog mu rurimi rw'Icyongereza, mu gihe inkura y'ishyamba bayita sangrier, naho inkura ikitwa rhinoceros nayo mu rurimi rw'Igifaransa. Gusa izo nyamaswa zose ntabwo zingana mu biro, dore ko inkura ishobora kugira ibiro kuva ku 1800 kugeza mu biro 2300, naho isatura ikaba igira ibiro hagati ya 60 kugeza ku biro 150. Ku isatura y'ingabo, mu gihe isatura y'ingore igira ibiro kuva kuri 45 kugeza kuri 75. Ikindi bamye kuri inyamaswa nuko yiruka byibura ku muzandengo wa kilometero 35 mu isaha. Iyi nyamaswa ikaba ishobora kubwegeka igihe kiri hagati y'iminsi 152 kugeza ku minsi 183, ikaramba kuva hagati y'imyaka 7 kugeza ku myaka 11. Gusa isatura yarambye cyane ku isi yamaze imyaka 18. Isatura akaba ari inyamaswa y'indya byose, bivuze ko ishobora gutungwa n'ibyatsi ndetse no gukanyama ikarebaho. Isatura ni inyamaswa ikunda kuba muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara, cyane cyane ahantu haboneka umukenke, ibyatsi byinshi ndetse n'ibiti biringaniye, hanyuma hakaba n'amazi yo kunywa. Izina ryayo rya gihanga cyangwa se scientific name bayita Facochelys africanus, ikaba irangwa no kugira ubwoba bwinshi cyane. Inyamaswa rero ikaba kandi ari inyamaswa yibagirwa ku rwego rwo hejuru, kugeza naho iri kwirukanka ari inyamaswa yirukankanye ikaba itakireba mu jisho, igiraho ngaho ikahagarara kubera kwibagirwa. Ubwo rero inyamaswa yirukankanaga ikaba yarishakiye irayifashe ikaribwa. Nk'uko ruguru twabivuze ko isatura atari inguru y'ishyamba, ahubwo ari inyamaswa yihariye, mukurikire ayo mafoto hepfo. Iyi mureba aha ifite ibimeze nk'amahembe niyo satura, hanyuma iyi yindi itabifite akaba ariyo nguru y'ishyamba. Nizere ko rero mubonye itandukaniro. Abari badukurikiye rero aha niho duhini, gusa nkaba nagira ngo mbibutse ko iyi ari Big Skynet TV, naho nge akaba yari Ben Felix, ariko nk'abanywanyi bacu nimufunge mudakoze subscribe kuba tarayikora, kuko ikorwa rimwe kuri cano, hanyuma munakoresha ya kugira ngo dusangize abandi ubumenyi. Ngaho rero, ciao ciao.